cy'ubucakara, akavukira muri Brazil rero, yitwaga Jackson Hernandez Bonasmento. Ongera usubiremo ayo mazina. Yitwaga Jackson Hernandez Bonasmento. Ibyo bintu wabyumvishe, Jiribe, ko na interineti? Ibintu wabikuye he? Nabyumve hano kuri radiyo, nimwe mwarimo mubivuga. None se ikintu wumvishe kuri radiyo ugifata mu mutwe 100%? Cyane. Jackson Hernandez dos Mu Nascimento. izina ry'Imana, hari abanyamakuru Pele. benshi batazi amazina ya Pele, mu izina ry'Imana rimwe. Barahari benshi cyane. Hanyuma niyo mpamvu bahise Kigali Pele Stadium. Yego. Ejo uraje urebye match, watubwiye ko uri umukunzi w'ikipe ya APR Football Club. Na Mukura. Na Mukura. Ariko yaba APR na Rayon zose nzikundira. Muri Rayon buriya Ojera nawe ndamwe, ariko nanone ikindi kintu gituma ngaruka kuri Rayon Sport na APR ni ukubera Barafinda, yaba Rayon yayikinyemo, none ubu ngubu ari no muri APR. Wowe uri umufana wa Barafinda cyane? Cyane. Ejo wagize amahirwe yo guhura na Barafinda, mwarifotozanyije? Yes. Wamubwiye uburyo umwemera? Yaramubwiye. Noneho Muranitirana. Kwizigiye, wumvishe mu rubuga rw'imikino amine muri match ejo half time irangiye, ni uko wenda utari uri gukurikira radiyo, wari uri match gusa. Narebaga match. Twaramubwiye, twaramubajije ngo APR ni izihe mpinduka Thierry Froger yakora kugira ngo itsinde, arivugira ngo havemo Apamu Asongwe, hazemo Mugisha Gilbert. Avuga qualité za Gilbert. Ndagira ngo ubwire abantu qualité za Mugisha Gilbert wavuze ejo zatuma asimbura akaba yafasha APR gutsinda ibitego cyangwa se kuba yatsinda umukino. Hanyuma natubwire niba waranabibonye koko. Yego. Ni qualité wamutekerezagaho, ariko ageze mu kibuga bwo warabibonye? Ubundi qualité ze ni izihe kwanza? Reka mbanze ngaruke kuri Apamo gatoya. Impamvu nari mvuze ngo Apamo bamusimbuze ni uko Apamo aracenga, ariko akenshi usanga umupira bawumukuraho nta kintu awukoresheje, ariko Barafinda ibintu byiwe byose biba bishaka box. Akurikirana box. Yes, Barafinda ni umuntu ufite amacenga menshi, ni umuntu ushobora kwirukanka akaba yakorerwaho ikosa, yaba penaliti cyangwa kufura. Barafinda ni umuntu ushobora kwishotera ku giti cye. Barafinda ni muzima cyane. Hanyuma rero tuganire kuri match ku munsi w'ejo. Ejo Barafinda wawe.